tubwire ni butware kibi gutera gukora ibi bintu ninde wabuguhaye nange reka mbabaze mumbwire umubatizo Yohana wavuye ku mana cyangwa ku bantu turasubiza iki nituvuga ko yavuye ku mana aratubwira ati none kuki mutize Yohana nituvuga ko yavuye ku bantu abantu baraha baradutera amabushya bose bemera ko ari umuhanuzi ntabwo tuzi aho waturutse nange rero simbabwira ubutware buntera gukora ibyo ubwo aribwo